Yesu ashimwe bene data, nshimye Imana mu mutima wanjye kubw'uyu mwanya mwiza impaye wo kuganira namwe ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana nk'uko mubizi twamaze gusobanukirwa ko turikeneye, twamaze gusobanukirwa ko ari ngombwa. Ijambo ry'Imana navuga ngo ni kimwe nyine mu bitugize, mu bigize ubuzima bwacu. Abazi Imana, abakunda Imana, abakijijwe, abakiye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, abenshi bamaze gusobanukirwa ko ijambo ry'Imana ari kimwe mu bigize ubuzima bwabo. Ni ukuvuga ngo ntabwo wadutandukanya n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ritariho ngira ngo natwe ntitwaba turiho mu buryo bw'umwuka, kuko ni ibyo kurya by'ubugingo nk'uko nkunda kubivuga. Kandi iri jambo ni ryiza, ijambo rirakenewe. Nshimye Imana rero ko yongeye kumpa umwanya wo gusangira namwe ijambo ry'Imana Imana yampaye. Ariko reka tubanze dusenge. Mwami Imana, ndagushimye cyane kubw'uyu mwanya mwiza utanze wo kugira ngo twongere tuvuge ku ijambo ryawe Imana, turisangire na bene data. Mana, uyu ni umwanya mwiza uduhaye, ibi ni iby'agaciro utugeneye, tugomba kubigushimira. Turagushima Mana ko waturinze ukaba mu ruhande rwacu, ukatuyobora, ukatuganisha mu nzu yawe Mana, kugira ngo tujye tuguhimbaza, tujye tuza tukubwira ibyacu, tujye tuza duhure nawe. Mana, ibi ni byo igiciro cyinshi. Uba watwumvise Mana kuri Imana yumva, ariko uyu ni umwanya mwiza wundi utanze wo kugira ngo nawe uvuge icyo ushaka kubwira ubwoko bwawe. Ndagushimye rero ko ari njyewe uhisemo kunyuzamo ijambo ryawe kano kanya. Mana, nciye bugufi nemeye kuba igikoresho cyawe kugira ngo unyuzemo ijambo ryawe Mana. Ntaba ari njyewe, ahubwo izina rya ryo rihabwa icyubahiro. Mana mutanga bugingo rero, ngwino ubwire ubwoko bwawe icyo ushaka kubwira, kandi ijambo ryawe Mwami rigira aho ridukura n'aho ridushyitsa. Mana, Mwuka Wera azaganza imitima yacu kugira ngo amatwi yacu afunguke, tubashe gusobanukirwa n'ijambo ryawe Mana, tubashe kumva icyo utubwira, kandi nitwumva twumvire, tugire icyo dukora natwe kugira ngo duheshe izina ryawe icyubahiro. Urakoze rero Mana, njyewe nciye bugufi, wowe vuga kuko uri Imana, byose bisabye mu izina rya Yesu. Amen. Imana yampaye ijambo uyu munsi, nk'uko nyankunda kubivuga, ijambo ry'Imana ryo kurya by'ubugingo, ari nayo mpamvu niyo rigarutse riba rizanye izindi ntungamubiri. Ijambo ry'Imana iyo waryumvise nyuma ukumva rirongeye riragarutse mu buryo ubu n'ubu, haba hari ikindi kintu Imana ishaka. Ijambo ry'Imana tujya kuganiraho rero mu by'ukuri ntabwo ari rishyashya mu matwi yacu, ariko rizanye ubundi buzima muri twebwe. Turasoma Abagalatiya igice cya gatanu, turahera ku murongo wa 16, tugende nyine tugeze ku murongo wa 26. Abagalatiya ibice bitanu, duhere ku murongo wa 16 tugeze ku murongo wa 26. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo imirimo ya kamere n'imbuto z'umwuka. Ndavuga nti muyoborwe n'umwuka, kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Kuko kamere irarikira ibyo umwuka yanga, kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga, kuko ibyo bihabanye. Icyo gituma ibyo mushaka gukora atari ibyo mukora. Ariko niba muyoborwa n'umwuka, ntimuba mugitwarwa n'amategeko. Dore imirimo ya kamere iragaragara ni iyi:
gusambana no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke no gusenga ibishushanyo no kuroga no kwangana no gutongana n'ishyari n'umujinya n'amahane no kwitandukanya no kwireba ibice no kugomanwa no gusinda n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo. Ndababwira hakiri kare nk'uko nababwiye kera yuko abakora ibisa bityo batazaragwa ubwami bw'Imana. Ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, no kwihangana, no kugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka, no kugwa neza, no kwirinda. Ibimeze bityo nta mategeko abihana. Aba Kristo Yesu bahambanye kamere niruba n'irari byaryo. Niba tubeshwaho n'umwuka, tujye tuyoborwa n'umwuka. Twe kwifata uko tutari, kwenderanya kandi tugirirana amahari n'ijambo ry'Imana. Iri jambo dusanzwe turizi ariko riragarutse. Impamvu rigarutse nuko hari impamvu. Ntabwo ijambo ry'Imana rijya rimanukira ubusa. Igihe cyose ijambo ry'Imana rimanutse haba hari impamvu. Haba hari icyo Imana ishaka kutubwira, haba hari icyo Imana ishaka kudukangurira, haba hari icyo Imana ishaka kutwibutsa, haba hari umurongo Imana ishaka ko tugenderamo. Iri ni ijambo ry'Imana kandi twese riratureba. Ni ukuvuga ngo bemeye Imana bakiriye Yesu nk'Umwami n'Umukiza wacu, twakiriye n'Umwuka Wera. Kandi uwo Mwuka Wera tugomba kwemera akatuyobora. Umukozi w'Imana yigeze kubitwigisha aravuga ati, iyo umuntu yakiriye Yesu muri we haba habayemo kamere ebyiri, kamere ya kera na kamere nshya yinjiye mu kamere y'Imana. Ariko utarakiriye Umwami Yesu ufite ya kamere ya mbere, kuko nta Mwuka w'Imana uba ukuyobora. Yesu iyo yinjiye yinjirana n'Umwuka we, yinjirana n'Umwuka w'Imana. Noneho ariko nubwo tuba dukijijwe, nubwo tuba twakiriye Yesu, ya kamere ya kera ngo ntaho iba igiye. Ahubwo ni ukuvuga ngo tuba dutangiye urugamba. Ni ukuvuga ngo izo kamere zombi ziba zitangiye kurwana. Kamere ya kera, kamere y'ibyaha, igahora ikwereka ibyo gukora bijyanye n'ibyaha. Kamere y'Imana iri muri wowe nayo ikarwanya kamere y'ibyaha, ikakubwira ko ibyo ugiye gukora atari byo, kubera ko ugomba gukora ibyo Imana ishaka. Noneho rero umuntu agahora ku rugamba. Imana itugire neza. Ari nayo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga mu byahishuwe muri bwa butumwa Yohana yandikiye amatorero arindwi, akenshi ubwo butumwa uzabusome uzasanga igihe cyose iyo agiye gusoza yandikira itorero runaka aravuga ngo unesha. Unesha ni ukuvuga ngo uwemera kamere y'Imana iri muri we ikanesha, ikanesha kamere y'ibyaha, uwo ni we uzajya ku giti cy'ubugingo, uwo ni we uzambikwa ikamba ry'ubugingo, uwo ni we uzahabwa ibyiza Imana yateguriye abayikunda. Unesha. Bene data, wavuga uti se njyewe muri izi kamere zombi nyoborwa n'iyi? Ubwo reka ndavugana n'abasenga, ndavugana n'abantu bamenye Imana, kuko gukizwa ukakira Umwami Yesu ntabwo bisobanura ngo ugezeyo. Ya tangiye urugamba, ahubwo tangiye urugamba. Nta nubwo uzihandagaza ngo ubwire abantu ngo njyewe narakijijwe, ubu mundeba narakijijwe, nagezeyo nta cyaha nkora kubera ko namaze kwihana ibyaha naramaramaje, ubu njyewe ndi umukirisitu nta cyaha ngira. Ibyo dushaka ngo tujye tubyitondera, kuko iyo uvuze ko nta cyaha ufite nusuzuma neza nawe urasanga ubeshya. Kubera ko
kamera ziri muri twe nebyiri hari kamera y'icyaha hakaba na kamera y'Imana ituza gukora icyaha ntabwo rero igihe cyose duhora twuzuye umwuka kuko iyo twuzuye umwuka kamera y'icyaha icyo gihe tuba twayishyize ku ruhande iyo turi mu bihe byiza iyo twumva rwose turi gushaka Imana n'umutima wacu twabishyizemo n'imbaraga n'ubwenge bwacu bwose kamera y'icyaha tuba twayishyize ku ruhande ariko iyo twagiye mu ntege nke nabyo bibaho tujye tubyemera hari igihe ujya usanga icyaha cyakugaranje mwene data ugasanga umwuka w'Imana wabaye nkuwushyira ku ruhande bibaho ugasanga umuntu arangwa na kamere y'umujinya wa wundi utarigeze kubaho aha rero tube maso kuko aha twasomye haratwereka mu by'ukuri ibiranga umuntu wa kamere wemeye kuyoborwa na kamere noneho hakatwereka noneho n'imbuto z'umwuka umuntu wuzuye umwuka w'imana umuntu uyoborwa n'umwuka w'imana ni ibikiri muranga aha ngaha ijambo ry'imana numva ryashatse kudusobanurira mu by'ukuri uburyo twahitamo kuko ni ibintu bibiri hari kamere y'ibyaha hari n'umwuka w'imana utuyobora noneho tugomba guhitamo aho duhagarara ese uremera kuganzwa na kamere y'ibyaha ugaragareho ibyo by'ibyaha cyangwa se urahitamo kuyoborwa n'umwuka noneho usoromweho izo mbuto z'umwuka urumva ni ijambo ry'imana riri kudukebura ijambo ry'imana iyo rije imana iba ishaka kugira ngo nawe urebe aho uhagaze cyangwa se imana iba ishaka kugira ngo uhitemo aho uhagarara imana idufashe cyane imana itugirire neza niyo mpamvu nkunda ijambo ry'imana kuko byose rirabisobanura ijambo ry'imana rirabisobanura kuko hari umuntu umwe wavuga ati ngewe rwose ndakijijwe abiha kuvuga ko ntakijijwe nta n'ubwo nzi aho babikura kubera ko ngewe numva nkijijwe kandi ndakomeje ariko noneho abantu bakwitegereza bakabona mu by'ukuri urangwa n'imirimo ya kamere kandi si uko babivuga ahubwo binakuriho imana idufasha imana idusobanure kuko niba ndanzwe n'imirimo ya kamere wenda bikanavugwa ntabwo umuti wenda ari uko ntongana cyangwa se ngo abantu baranyanga cyangwa se ngo abantu bamagukiye ahubwo icyo biba bisaba no kuvuga ngo nisubiremo noneho mbereke ibinyuranye n'ibyo bavugaga mpinduke umuti ntabwo ari ukwidefana no gushaka kuvuga nabi no gushaka kwerekana uko nabi umuti ni uguhinduka imana itugirire neza imana idufashe hari ijambo ry'imana rivuga ngo abantu nibabona ingeso zanyu arizo ahubwo zituma bahimbaza kristo ingeso zanyu arizo zibahindura cyangwa ngo abashakaga kugusebya kuko hari abantu bajya baba basebya abakozi b'imana bagasebya bakijijwe bakabavuga uko batari ariko ijambo ry'imana yavuga ngo abo ngabo icyo uzabatsindisha ni uko uzabatsindisha ingeso nziza nanda kugira ngo bya bindi bakuvugagaho cyangwa se bagukekagaho cyangwa bashaka kukwitirira ngo babibure ngo bamware ni ko ijambo ry'imana rivuga bamware kubera ko niba bakwitaga umuntu umeze gutya babona ahubwo sibyo babone sibyo babone ahubwo ufite imbuto z'umwuka ntabwo ufite imirimo ya kamere ntabwo rero ibyo ngibyo wenda icyo ijambo ry'imana rishaka kugusobanurira uyu munsi ntabwo bikorwa n'amagambo bikorwa n'imyitwarire imbuto twera nizo zituranga kwisobanura cyane ntabwo ari byo bizagira uwo ndiwe oya uwo ndiwe n'uwo ndiwe ni ibikorwa byanjye ni uko nteye ni uko nkora ni uko meze ni uwo ndiwe
ntabwo nduboneye kwa ko nabisobanuriye abantu cyangwa nabivuze oya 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 nduwo ndiwe kubera ibindanga kubera ibyo nkora kubera ibiri mu mutima wanjye kubera imigendere yanjye kubera imikorere yanjye kubera imivugire yanjye kubera uko nteye ibyo nibyo bigira uwo ndiwe ntabwo ikingira uwo ndiwe ari ukubisobanurira abantu no kwirirwa bivuga oya ntabwo kwisobanura ari byo bigira uwo ndiwe oya ahubwo uwo ndiwe nyine n'uwo ndiwe imana idusobanurire imana itugirire neza kuko biba bigoye mu gihe nk'iki kubera ko turi mu bihe bigoye bene data turi mu bihe bigoye biteye urujijo reka bivuge gutyo biteye urujijo kuko umurimo w'imana mu gihe cya none urimo ibintu biteye urujijo abakorera imana abakijijwe harimo ibintu by'urujijo ariko icyo mpamya ni uko ukuri kurahari ukuri ni ijambo ry'imana niryo ritumurikira ari nayo mpamvu tujya dusaba kuryinjiramo cyane kuko tukajya tumenya ukuri kwaryo ijambo ry'imana ribivugaho iki ijambo ry'imana rivuga iki kuri ibi ijambo ry'imana risobanura gute kubera ko ndi kubabwira ngo ngewe ibyo nasobanura akenshi ntabwo byakwizerwa kwisobanura cyane si byo bitanga icyizere oya imana idusobanurire ijambo ry'imana rero ibyo iyo rivuze ntabwo warihinyuza ijambo ry'imana ntabwo ngo rirakubesheye ijambo ry'imana ntabwo wava ngo rirakubesheye kuko ijambo ry'imana ni ijambo ry'imana ni ukuri ntabwo ribeshye imana ntibeshye hari n'abavuga ngo niba muyoborwa n'umwuka niyo mvuga ko muri abanyamwuka nimwemere muyoborwe n'umwuka mwere imbuto z'abanyamwuka ibyo birasobanutse kandi niba muri aba kamere nabwo imirimo ya kamere irabagaragaza imana itugirire neza niba umuntu yemeye kuyoborwa na kamere ikamuganza imirimo ya kamere iramugaragaza imana idufashe cyane imirimo ya kamere iragaragara gusambana gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke gusenga ibishushanyo kuroga kwangana gutongana ishyari umujinya mahane kwitandukanya kwireba ibice kugomanwa gusinda n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo ni imirimo ya kamere iyo ni imirimo ya kamere ariko noneho imbuto z'umwuka rero ni urukundo ni ibyishimo ni amahoro kwihangana kugira neza ingeso nziza gukiranuka kugwa neza kwirinda izo ni imbuto z'umwuka niba n'ibintu bitandukanye impamvu iri jambo rije ni ukugira ngo tugire aho duhagarara mu by'ukuri yesu ajya gusubira mu ijoro yarabaze ntabwo mbasize nk'imfubyi mbahaye umufasha iwe mwuka wera niwe uzabayobora kandi azabagara ukuri kose bene data ijambo ry'uyu munsi rirasaba ko tuyoborwa n'umwuka twemere kuyoborwa n'umwuka kandi turangwe n'imbuto z'umwuka uwo mwuka twarawuhawe rimwe nigeze gusobanura ku bintu bitatu navuze ku mumaro w'umwuka wera vuga ku mpano z'umwuka wera vuga no ku mbuto z'umwuka wera ibyo bintu nigeze kubisobanura ni ukuvuga ngo umwuka wera twarawuhawe aduha n'impano zitandukanye kugira ngo umuntu wese ajye agaragaza iki ngo kugira ngo umuntu wese agaragarweho akore ikintu kimugaragazaho uwo mwuka iyo jambo ndarikunda cyane umuntu usenga mu bakijijwe agomba gukora ibintu bimugaragazaho umwuka w'imana ibintu bimugaragazaho ko ayoborwa n'umwuka w'imana imana idufashe cyane ijambo ry'imana ry'uyu munsi bene data
riradusaba guhagarara mu murongo mwiza murongo Yesu yaduhaye wo kuyoborwa n'umwuka twemere tuyoborwe n'umwuka twere imbuto z'umwuka twere imbuto z'umwuka turangwe n'urukundo n'ibyishimo byishimo ni imbuto y'umwuka ndayikunda cyane kwishima kwishima n'abantu bakabona ko wishimye igihe cyose kandi ko byamera kose tugomba kwishima urukundo rwo iyo tuhageze ntabwo tuvuga byinshi cyane kuko aha rwarakonje mu gihe nk'iki ariko ntitwabura kubivuga kuko ni imbuto y'umwuka kurangwa n'urukundo ibyishimo amahoro amahoro arakenewe Yesu yadusigiye amahoro ajya gusubira mu ijuru ariko abantu benshi bibuza amahoro abantu bayabuza abandi ugasanga isi muri rusange iri kugenda ibura amahoro kubera ko abantu babuzanya amahoro ariko bene data twagombye guhana amahoro twagombye guhana amahoro kuko umuntu wese akeneye amahoro niba nkeneye amahoro ni nyatange yari bagenzi banjye kandi bagenzi banjye nabo niba bakeneye amahoro niba yampe duhana amahoro bene data umuntu uruhande rwe atanga amahoro Imana itugire neza kwihangana ijambo kwihangana rirakomeye cyane kuko tugeze mu bihe bigoranye abantu bamwe kwihangana bikagenda bibananira ariko ni ngombwa ko twihangana Yesu yaravuze ngo nutikorera umusaraba wawe iminsi yose mukurikire biragoye kwinjira mu bwami bwo mu ijuru ni ngombwa ko twihangana twihanganira ubuzima turimo twihanganira ibyo tunyuramo twihanganire sinzi uko nabisobanura ariko kwihangana ni ngombwa kwihangana ni ngombwa ibyo twakwihanganira ni byinshi ariko cyane cyane kwihanganirana kwihanganira wo mu bana ukihanganira uwo mwashakanye ukihanganira abana bawe cyangwa se niba ukiri umwana ukihanganira ababyeyi ukihanganira abantu mu bana abantu mukorana wigana kwihangana ni ijambo nkunda kandi ni ijambo rikomeye kugira neza ingeso nziza kugwa neza ni ibintu bigomba kukuranga abakijijwe ni imbuto z'umwuka wera kuba muri wowe harimo ineza ngo ineza yawe imemwe n'abantu bose b'umuntu w'umunyengeso nziza umuntu yumve yagusanga umuntu yumve yakuvugisha umuntu yumve yakugisha inama umuntu yumve yakugukangiraho umve yagutabaza ukamutabara umve yagufasha mu kibazo aguye nacyo mbese turamwe n'ingeso nziza gukiranuka gukiranuka ni kwa kuzitira kamere y'ibyaha ukayizitira ukayana ukayikura muri wowe ukayisezera kamere y'ibyaha yashaka kubyuka ukabyanga ugakiranuka ugakiranuka ugatekereza ukavuga ati nemeye Yesu ndi muri uyu murongo w'abakijijwe hari ibyo ntemerewe ugafata gahunda ihamye hari ibyo ntemerewe gukora hari ibyo ntemerewe gukoraho hari ibyo ntemerewe hari ibyo ntemerewe hari ibyo ntemerewe iryo jambo ukarya hari ibyo ntemerewe hari ibyo ntemerewe ugakiranuka Imana igushoboze Imana igufashe Imana itugirire neza kwirinda abantu benshi kwirinda birabagoye ariko ni ngombwa imbuto y'umwuka kwirinda ni nk'ibyo navugaga isimbyemerewe oya ibi ntabwo byemerewe ukabyirinda ukabyirinda ukagira uwo mutima wo kwirinda Imana idufashe cyane kwirinda imbuto z'umwuka ndazikunda kuko ngo nta mategeko azihana ntawe uzaguhana ko wakunze abantu ntawe uzaguhana ko wabafashije ntawe uzasanga yishimye ngo aguhane ngo ubone kuko wishimye oya ntawe uzaguhanira kugira neza ntawe uzaguhana ko wirinze kwica amategeko ntawe uzabiguhora Imana idufashe turambwe n'imbuto z'umwuka ijambo ry'Imana rero ni iki ryari rigamije ry'uyu munsi ni ukudushyira mu murongo we kwera imbuto zikwiriye abihannye tugatandukana n'imirimo ya kamere iryo ni ryo jambo ry'uyu munsi ndashoje bene data ijambo ry'Imana ntabwo rimanukira ubusa ijambo ry'Imana haba hari impamvu Imana irashaka ko itandukanya n'imirimo ya kamere
twayoborwa n'imbuto z'umwuka tukera imbuto z'umwuka tugakora ibyo gukiranuka tugahamya Yesu tutajigajika nta muti muducira urubanza bene data Imana ibahe umugisha reka dusenge Mana ndagushimye ku bw'ijambo ryiza utubwiye mu by'ukuri iri ni ijambo rikomeye ijambo ritwereka aho tugomba guhagarara tukemera tukayoborwa n'umwuka tukera imbuto zikwiriye abihannye muri twe hakagaragaramo imbuto z'umwuka imbuto ziryoheye abandi imbuto abandi basoroma bakanezerwa ubidushoboze Imana ubidushoboze udushoboze kwirinda mu gihe nk'iki udushoboze gufata ingamba dutandukane n'imirimo ya kamere Mana mutanga bugingo kugira ngo duheshe izina ryawe icyubahiro urakoze Imana y'ukuri ngaho iri jambo ryawe rishobora imizi mu mitima ya benshi benshi baryumve kandi benshi bafata ingamba zo kwera imbuto zikwiriye abihannye kugira ngo izina ryawe dukomeze kuryamamaza nta mutima uducira urubanza urakoze rero ngaho duciye bugufi Imana icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen.